Inana, ese waje kukugira iby'abana? Eto teto, dore nanjye ndi inana, ndi umwana amupumudumudagadi. Inana, ese waje tukabyina iby'abana? Eto teto. Mitsutsu. Nanjye ndi inana. Mitsutsu. Giti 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 iby'abana. Mitsutsu. Oteteto, dore nanjye ndi inana. Mitsutsu. Ndi umwana, oh, mazigitati. Inana, ese waje tukabyina Mitsutsu. iby'abana? Eto. Mitsutsu, arrête. Iki gikoma nacyo ntikiri gushya. Mitsutsu. Ya, ya. Mitsutsu, wahenewe ijya barasakuje, kuramo ibyo bi écouteurs. Baragiye, impamvu ntabwo ndi kumva neza ikibano. Kuramo écouteurs nyine. Indirimbo zose ndi kumva ngo yitwa Inana. Winsekera, winsekera, Mitsutsu, igihe barasakuje ntabwo uba unyumva. Igihe ni kuvuga ati ngiye ndi koza ibyombo, ibyombo ntabwo wabyoza utari kumva. Ibyombo bibiri nibyo uri koza Ibindi nabirangije, kandi ikindi Umva, gabanya amagambo. Ndanatetse ahangaha. Mitsutsu, uri kunyumva noneho se basi? Ndi kukumva. Kuko umutwe urandiye bitewe no kuguhamagara. Nanjye ntabwo nongera. Ntabwo wongera? Yego. Mitsutsu. Karame. Papa araza ryari? Nzeze naza nimugoroba. Araza nimugoroba? Iyo araza nimugoroba, yambwiye ngo na saa sita ntabwo azajya. Araza nimugoroba. Sawa. None se kuki kumbaza ibya muzehe? Birakureba se? Birakureba? Tuba tugomba kubana tukamenya. Zibaho, ntabwo bikureba. Nashaka ko muzehe menye igihe ari None se buze. wowe kuje kubimbaza, wowe byakurebaga ngeze. Nyine ndashakaga kumenya igihe muzehe ari Tujye buze. tubana twumvikana, niba ari iby'abana tubikore. Wiki? Nyine niba ujya umbaza ibintu, nanjye ni ibyo nkubajije ubimenye nanjye mbimenye. Nyine nabimenye ko papa ari buze nimugoroba. Nanjye nyine wamushakira iki? Namushakira iki? Namushakaga hari akantu yari bumpe amafaranga muri iki gitondo kugeza saa sita, none nimba ari buze nimugoroba ndihangana. Ese kumbwira gutyo byari ntuzane igikoma? Nyobewe aho kibasa. Uzajya kucyo wagitetse. Ngo washyushye washeze. Baby kadafata telefone, byagenze bitera? Hello, amakuru? Oui, baby, bite? Umeze ute se ahubwo? Ni sawa sha. Umeze fresh? Sha baby, naje ariko nakubuze, waje ukamfata kweri. Wahageze nisi yuko mpanga ari ubwa mbere uhageze? Reka nze, baby. Sawa. Baby, ni karibu. Ikintu agira aha ngaha. Bite se? Sha ni byiza, baby. Sha ni karibu cyane. Sha ufite ukuntu naje nkahagarara. Ariko se rero nawe wahagaze ndabyemera. Hano ni ubwa mbere uhageze? Iyo winjira se? Wahita upfa kwinjira, ubwo sinigera kutara papa wawe cyangwa kutara meri. Cyakoze ntaba hari rero uno munsi rwose, bagiye Oya, bose. nabanje ndavuga ati kamaze nitonde kugira Papa se naza. papa se wamubona iki gihe? Ahubwo se aba yagiye ariko usanga ari Sha Tsutsu yambwiye wa mukozi wacu ngo araza nimugoroba, kandi ubwo ni nijoro. Ubundi yavuze nimugoroba kuko niwe muntu nabonye baciringa muri uru rugo. Buno nashatse nabakirwa n'ahangaha nari. Sha umva, nushaka uzana mu cyumba. Baby, warahindutse. Nahindutse se gute? Ukuntu usike umeze ukuntu tu. Gute se? No mu mivugire mba numva nyine ugize ukuntu. Rero nibyo bituma uraje ngukunda, uratangiye, uraje ubwo. Ahubwo se umubwire, wamenye ukuntu byagenze? Kaka baby nawe agakati cyumva gafite telefone yanjye, gashaka gusoma message, kagira ikindi, akagira ati uzaperereza sha. Sha uriya iyo umundekera n'ubundi twakuzasubira. Neza ko nabimubwiye ko dukundana, agashaka kugira ibyaha. Ariko nawe kaba karimo. Oya baby, ntabwo bikiri. Ntabwo nakubonaga se? Njye nsigaye ngukunda ubu ngubu Ariko uzi umva, byose umva. ikintu cyambangamiraga, bebe, uzi kumpamagara twamara kuvugana nkagira ngo ugiye kuzimya telefone, kuko njye mbikora nkumva naguhamagara kugira numve, kugira neke neka neke, ngasanga uri kuvugira kuri telefone. Oya, cyagiye buriya byara cyagiye nyine numvaga mbakunda mwese, ariko nafashe umwanzuro, nagiye Urabona mbitekerezaho ndi cyane. umukobwa wo gukundwa, Listen, gushyiraho undi listen. mukobwa. Nagiye mbitekerezaho cyane, mbona ko sometime ugomba kuba umuntu ugukunda akaba ari ufatira umwanzuro. Baby, ngenda ngukunda. I love you. That's why love you too, baby. If you can be my wife. Ah, iyo ni imitwe sha. Izira ry'ikibazo. Mbese biteze umeze gute? Sha, ngenda fresh. Ufite na fraîcheur kabisa, Iyi umeze muri iyi neza. minsi ndi kwiyitaho nyine. Iyo ufite ikibebi cyiza nawe ugomba kwiyitaho. Newe Nelson. Hari umeze. Muzehe ni ukuzatunga umunsi akagura ibyombo, ibyombo noneho hari nabibuze mu izina ry'Imana. Ibyombo byose byagabanye, none n'icyangwe cyanjye ntakibuze. Icyangwe kiri hehe? Reba, niba n'abantu basigaye biba ibyangwe, basigaye bari ubu iki ni icyaha cyangwa? Reba neza nawe, ndeba neza. Warasaze. Nanjye ibintu nanjye bisigaye bintera ambwira uze cyane. Ibikombe bibiri, reba n'iki ngiki, byose mbwira. Mitsu. Nawe umbwira. Umusore, umushyitsi wowe, nta soni ufite? Umushyitsi wowe, umushyitsi. Ariko rero Aisha, nawe tujye tuvugisha ukuri pe. Ese umushyitsi niba usa nka muzehe akamusanga aha ngaha, wawe wabimubwiye se? Gusurwa se ntabwo byemewe? Gusurwa se mugasambanira mu ntebe, nta marogi ahari? Mwagiye mu marogi y'amake. Bwagenda rero. Iyi nzu ntabwo ariyo bakoreramo ibyaha. Na muzehe naze ndabimubwira. Ibi na ibi nuko ntabwo biba ari byo. Inzu yatangiye no Mitsu. kumuka. Mana yanjye, ako umva ngo uyu musore afite amafaranga, sibyo? Nyamirambo hari amarogi y'amake, bitatu, bitanu. Yashakaga kurara nawe, icyo ukora ntumuce umugongo, bazi uburyo ubigenzamo. Nta kibazo. Ariko wa muhungu we, umukobwa ugomba kutamugira imbago. Aho nirirwa njye mbona. Sha, uriya ntagutesha umutwe, niko ameze, niko tumutunze, ni umusazi nitesha umutwe akadowori, sibyo? Nta kibazo ariko njyewe ibyo nakuriyemo naramenyereye. Ariko nawe ugerageza. Mbese ndi kutambwiye? Ntuke turakaze. Harya n'ubu ngubu ntabwo ubyemera ko abantu bakwakira? Niba hari n'amazi wambaye ikibazo. Oya, ntabwo naguha amazi. Amazi iwanyu nawe yarahari. Rero mu gihe nta kintu kugeza n'isaha urambwira ngo njye nkwakiriza, uva mu rugo waneguje umbwire ngo ndanywa fanta, ndanywa iki, usange bihari. Si bebe wanganyije akamenya. Ibyo muri uru rugo bigomba Ndaguza gusobanuka. kandi neza. Urugo ni njye muzehe baba barusigiye. Muzehe ni njye mu nawe yasigiye urugo. Hanyuma turebe: bibiri, bitatu. Ga nawe byose nabizanye. Ga nawe reba, akira uyu buretse kuko nawe urabizira. Reka ushaka kubijyana. Byagenze bite se, Mitsutsu? Nyine ikintu ushaka kukubaza ni ukubera iki ibintu hano by'ibikoresho bibura muri wikendi? Wiki? Muri wikendi. Byose biri kureba ndi hano? Biri kureba so uteka. Niwe bireba. Ariko Mitsutsu, si urebe ibintu uri kwigira. Nta byo kwigira. None se reba, dufite icyuma gikata muza watermelon, twari dufite n'ikindi cyakataga bureba. Icya bureba kiri he? Kuki ibintu bibura ari uko ibintu biraza gusobanuka muzehe naza, kuko ibi nanjye ngomba kubikoraho iperereza. Ahubwo reka muzehe naza agasanga nta biryo bihari, ndareba icyo umusobanurira. Kagakombe kanditseho kari he? Nyine nanjye nicyo ndi kwibaza, kuki ibintu bibura. Sibyo, nta biryo muri uru rugo. Nyine nibyo ndi kukubaza, kuki noneho bibura kano kanya? Kuki bibura kano kanya? Iki nicyo kintu ushaka gucukumbura, nkamenya ngo ikintu kibura gutya. Mitsutsu, wambaye amahoro. Ni kuki wizeye ko twagize abashyitsi hano ibintu birabura, birayongobera, bikagenda? Urugero uze niba wenda wari isugi, urasigara uraguma uri isugi. Uzi niba babwibye, babwibye gute? Mitsutsu. Icyo nacyo kigasobanuka. Mitsutsu. Twari dufite imisego ingahe mu gitondo? Ntiyari yuzuye? Ubu hari ingahe? Abashyitsi mwagize mu gitondo. Ku Mana yanjye. Mitsutsu, ntabwo urasoza se basi? Urashaka kuzaneza muzehe wowe? Kuko nibyo ndinze nawe urimo, mba ngomba kukurinda, nkarinda ubusugire bwawe ntihagire umuntu ubwangiza, nkarinda ibikoresho by'ahangaha. Niba abantu batangiye kuza ahangaha ibintu bikabura. Aho umaze kumenyera. Nkeka ko nkeka igihe, ariko njye ibintu mba mvuga biba ari byo. Twari dufite ubuyiko butatu bugira buyora isukari bubushyira mu cyayi. Okay, wabasigiye. Sibyo, nanjye ntabwo nsohoka uyu muntu umusize hano. Nako njye ndasohoka, ariko muzehe igihe cyose azira byose birajya ku karubanda. Turaza kureba uwo ushwana na muzehe uyu munsi. Wigize nabi pe. Nawe ndamubwira ukuntu amakuru ahagaze y'uyu munsi, uburyo ubusugi babutwara n'ibintu bikabura. Ibyo byose Ngaba basigiye, turaza kubisubiramo. Nawe nagenda. Urugo se n'urwawe? Wowe n'urwawe, si urwa muzehe. Muzehe wande? Muzehe wa Papa wande? Papa wanjye se yambwiye ko ndi umwana mu rugo se? Sha, niyo mpamvu usigaye menyera koko disi. Niba ndi umwana mu rugo, ubwo Tutu nsiravuga. Narabi wabara ukagenda. Oya, oya. Telefone ifite ntamuhamagara. Ibyo wigize. Baby, ihangane. Urumva Urane nanjye kamera. ngira ikibazo. Oya, ihangane. Nubwo Kanze njye kumvugana nawe, sibyo? Ariko hari ibintu arimo aravuga bimeze nk'aho ari kumpointinga acika umuhanda. None baby, ari kuvuga ngo bibye ibyuma, ubu waka icyuma wagicishe ukimaze iki se mu rugo rwawe? Ibirimo ntibihagije? Kamvugane nawe. Ibyo biraza gusobanuka igihe cyose muzehe. Bitsutsu wanjye cucu, nta soni? Impamvu usabye imbere y'umushyitsi wanjye, Bitsutsu, nta soni? Ereye mba ngo nanjye nkurengere. Undengera wowe warambyaye? Reba amagambo yose urohoye hariya, nta soni ufite? Njye kavuye Bitsutsu, urongera kuvuga, urongera kugaruka hariya ndagukubita. Nihanganye ngo batanyumva, ariko uranzi. Ntabwo nanjye reka ndagukunda. Uzi ko ari njye guhemba, urabizi? Muzehe. Ni muzehe aba yemeye amafaranga, sindi umwana wiwe. Urongera kugaruka hariya kunesha umutwe, sinjye nawe turabona. Ngiye kubona kugura igifuti iherena nkuvuga ati ndaza kuyinywa nka sipisi. Niba usigaye unsuzugura gutyo. Oya, wowe ni ukukuba. Kuba kunywa hano kuza gusebya umusatsi wanjye ngo yiteze ahubwo yagiye. Shaka ibikoresho byo biri kubura. Biri kubura se nibyo wabyibye? Aha si ubwa mbere mbonye muri uru rugo. Oya. Oya, sangije. Oya. Urongera kuvuga nabi nabi turabona. Uranyumva neza? Yitwa. Uranyumva neza? Ntabwo bikureba. Arongera. Wongere kwereka. Njye ntabwo mugaburira ikigoyi cy'igishitani cyo kizanyica, kijya kizanyica. Ihangane, natinze. Watinze kabisa. Cya akuze kandi nkwereke. Bose byaba kuri radiyo. Numvaga. Ushobora ari umuriro. Oya, mba ngira ngo mwihanangirize, ntabwo ari ukuvuga nabi, mba ahubwo nasakuje. Binteye ubwoba bazangiye bishwanye nose. Wowe twashobora kukubwira kuriya we ntabwo mu buzima busanzwe usanzwe siko mvuga nabi, nitesha umutwe bwareba. Noneho urashaka iki se? Witonde nawe, urashaka iki? Wakijya ubona ahantu amasaha aba ageze. Susu, urashaka iki? Nabigenza gute koko? Mitsutsu. Baba we. Uri gushaka iki se? Namenye izi karoti nazibitse hera. Mitsutsu, karoti usigaye uzibika muri salo se? Kugira ngo urabizi. Bwa ngo navuze nabi, uyu nguyu wabura kumubwira nabi wowe, Mitsutsu? Ntabwo wakijyaho umuntu agatega ubuze muze naza agasanga. Twese twe biratureba. Kuko urumva reka. Na Mitsutsu, mbabarira, ndakubwiye ngo iki? Izi karoti ndamenye nazibitse koko, kandi n'intoryi, kuko urumva mu kabati gasigaye karimo imbeba ibiki. Ese wajya ugashaka mu kabati kawe? Ntabwo nkikabikamo. Hari karoti ubona ngaho. Ahangaha uretse gato. Mitsutsu, Mitsutsu. Uzi waje. Waretse wambere Karoti imwe se? Wambere ugasohoka koko. Ayi, bya biryo urabiteka. Ahubwo bureke. Reka papaze, reka papaze mubonane. Biriya biryo urabiteka, urabiteka, uravuga ukuntu ngende bakaroti mba navuze ati reka nzisimba hano kugira ngo inu zitazirya. Ariko Mana nyagasani! Sha, nanga. Si iki gipira. Mitsutsu, ndagukubita, ni ukuri kw'Imana ndagukubita. Wambabare ukareka, wampaye agahenge koko basi baryana. Ngaho reka nshakishe karoti. Genda nyine ujye gushakisha ahandi. Haguruka nyine, nzi ko njye nazibitse muri iyi ntebe, njye nazibitse muri iyi ntebe. Ojya mwihorere. Njye nazibitse muri iyi ntebe amakaroti, intoryi n'amagi zose zishyize. Waze kunesha umutwe. Ibintu mbona byagiye. Wambabariye ukamba agahenge, si wowe ukagenda koko. Ego, igihe narabikubwiye cyangwa ngewe umushyitsi umwe nzamuvumbura, nzamuvumbura. Hanyuma ibi ni ibiki bibyimbye aha ngaha gusa? Yazi kandi izi ni intoryi, iyi ni intoryi, Mitsutsu, wambabariye ni intoryi. Mitsutsu, sohoka hano, sohoka hano. Yazanye nkajya kuziteka se. Nakubwiye, reba uriya muntu dutunze hano, nabwira papa ngo mwirukane akabyaro. Ntabyihangane kubirangiza no kumenya birenze urwego. Mureke papa naza nawe uriya barabona. nzamuriye iseri kabisa, ndamubwiza ukuri, ndumva n'umutwe utangiye kongera. Ah, ndakuzi wa mutwe wawe wiryamiye hano. Ihangane, uriya ni isere uba muri uru rugo, noneho wajya uhora kwa muganga kubera umutwe. Sha, Wamubonye? Ntamubonye. Wagize ngo navuze nabi. Siko nangiye kugakubita, ubwo nari nangiye kurakara utabizi. Sinkuzi se? Ndakuzi, ihangane. Gashota agiye nta mu bintu bya blague. Ihangane shu. Bose baby, tuzajya ku mazi ryari? Si ubwo ni njyewe ngomba kubikubwira cyane, niwe ugomba kubimbwira. Wipanga umunsi tugende. Ahubwo wowe panga ubone ko wambuze. Kizi ko nzahembwa ejo. Nta kibazo, njyewe rwose ndi tayari nanjye. Yazakemura ko tugenda. Eviye. Papa nyine. Nyine iki? Yari aryamye kuko Mitsutsu yari amuteje. Ninde ukubajije? Hari ikintu nkubajije wowe? Hari ikintu nkubajije? Eh, niko hano nuza kuryamira sha, iwanyu nabura urugero. Mbona ari iriya. Ubwo wikiryama kwande, kwa siko cyangwa kwa nyoko?